Shalom shalom bahai kaze kuri Shiro TV nje nkuko bisanzwe ni Jackie Flower uyu munsi wa none ntusanzwe nabategura ikiganiro agura imbago na Shiro TV ikiganiro kizibanda kuri business n'ubuzima bwa Gikristo bwa buri munsi aho rero tuzabasura kenshi muri business zanyu ndetse tukagera kure hirya no hino ntuje kure ya TV yawe Kuri uyu munsi rero mu kiganiro cyacu agura imbago na Shiro TV twabazaniye umutumirwa aratuganirira byinshi ku rugendo rwe rwa Gikristo ndetse n'urwa business reka tumwakire ikaze muri studio zacu Murakoze cyane Fiacre umeze neza Meze neza ndamwe Turakwakiriye muri Shiro TV watangira wibwira abantu badukurikiye Murakoze izina rimwe yarivuze ni Fiacre nemeye imana ndumu Kristo kandi ukora na business nkuko yabivuze ndumu Kristo mu itoro rya Zion Temple ntuye Kicukiro mu murenge wa Niboyi ngakorera business mu mugi wa Nyarugenge kuko yabivuze rero ko tubabwira kubyo urugendo rwa Gikristo ndetse n'ubuzima muri business natangiye gukorera imana kera ndi mutoya nakorera imana ndi mutoya natangiye mu mirimo yo kuririmba y'uburirimbyi ariko ijwi rikanga bigera umba umucuranzi zigucuranga piano zigucuranga kitari ariko byajyanaga nuko muri njye harimo impano yo gukunda umuzika nakundaga muzika cyane birakura kugeza ubwo natangiye kujya nginyuma y'abaririmbyi akaba yava aho navukaga mu cyahoze kitwa Cyangugu akajya kuririmba Burundi ariko kuguko mukunda nkajyana nawe aho ngaho byaje kugera ubwo biraguka cyane nibona ndi muri kariyeri yo gufasha gupromotinga no gushyigikira abahanzi ngira ngo abenshi banzi nibyo bagiye bamenyemo cyangwa se bambonyemo babonye ntegura ama event atandukanye gospel event nkorana n'abahanzi ndetse n'amatsinda y'abaririmbyi atandukanye kandi ngakomeza gukora n'imirimo yanjye mu itorero muri makeya naho navuga ku by'urugendo no gukorera imana bya Fiacre anga muri studio za Shiro TV. Okay Fiacre urakoze cyane ku rugendo rwawe rwa Gikristo utunyuriyemo ndetse kuri uyu mwanya tugiye kuganira kuri business. Ese Fiacre waba waratangiye business gute? Ese Fiacre waba waratangiye business ryari? Ese nizi mbogamizi ubona umunsi ku wundi muri business zawe? Kandi ubona ese hagukamo imbago ubona bigenda neza? Ya murakoze kansubira inyuma gatoya kugira ngo abakurikiranye Shiro TV babisobanukirwe neza yego hari agatazirano k'akazina ngira ntari nivuze bakunda kunyita tent maker tent maker ni izina bakunda kunyita ariko kandi ndarikunda ndarikunda cyane kuko muri rwa rugendo rwanjye navuze rwa Gikristo iryo jambo rizamwe inshuro nyinshi cyane yego tent maker mu kinyarwanda ugenekereje ni umuboshyi w'amahema ni cyo urebye bishatse kuvuga ni jambo nakuye mu byanditswe byera muri bibiliya mu murimo wa Pawulo mu murimo wakorwaga na Pawulo mbisobanuye cyane kugira ngo abantu babyumve Pawulo mu rugendo rwe rwo gutangiza amatorero yakoze nk'umutent maker yakoze ari umutent maker aniyita umutent maker turaza kubumbura bibiliya tuhasome ariko aravuga ngo ubwo yatangiraga gukorera imana cyangwa se gutangiza amatorero yo muri Aziya mu bice bitandukanye hari ahantu avuga ngo nta muntu n'umwe nigeze ndemerera ntawe nigeze nakibye cyangwa se ngo ngire uwo nsaba ubyo ubutunzi bwiwe ngahubwo amanywa nijoro njye n'umuryango wanjye
twakoreshaga imbaraga nyinshi umurimo wo kuboha amahema bakayajyana ku isoko ayo mahema bakayacuruza bakabona amafaranga yo gusupportinga iyo ministry yo gutangiza amatorero iryo jambo igihe narisomeye ngo nari maze gutangira nyine kuba nasoma ijambo kari byaza umusaruro niho nabidevelopinze ndavana ariko noneho nkanje ni igiki nakora kuko nsubiye inyuma uziko nakubwiye ko nigeze kuba umuririmbyi byageze ubwo nyine najyaga numva na nanjye mfite umurimo nkora mu rusengero nabwira pasiteri akajya mpa ku matuma kuko igihe kinini nanjye aho navukaga igihe kinini nagifataga mu rusengero ndi kumwe na korali ndi kwiga umuzika ndi kwigisha n'abandi bana babaga aho ngaho mu rusengero nkumva nyine nakazi nagombye guhabwa cyangwa se guhembwa nanjye n'urusengero ariko aho maze gusomera iryo jambo rya tent making cyangwa se kuba tari urusengero nta dependinga ku rusengero ahubwo urusengero dependinga kuri ngewe n'ukuvuga ngo niho nize kugira ibyo nakora ahubwo nkabona ubushobozi buza gufasha mu rusengero ubwami bw'Imana mu rusengero buza gufasha ministry buza gufasha umurimo w'Imana natangiye rero izo nzozi nakwita inzozi cyangwa se iyo vision iryo hishurirwa naritangiye mu buryo butoya natangiye nkora imirimo y'amaboko iyi abantu tuzi kuri manpower donc main d'œuvre ibi guhereza nakoze mpereza buriya nakoze abakarani nakoze mu kigo cyahoze kera kitwa Electrogaze nakozemo ariko umurimo nakoraga ngo ngukorana umwete nabonye amafaranga yari make nahabwaga amafaranga make kuri icyo gihe ariko nabonye amafaranga atuma mbu musore wo mu rusengero ufitiye ikirato ufite agashati keza uririmbana umucyo utanongera kugora pasiteri ngo mugire icyo nanjye mungenera igihe kiza kugera kuko nasaga nuri mu buryo bw'ibintu biri technique imana mu nzira zanjye iza kuzana mw'abantu bafite technology iri avance mu bintu bya internet bambonamo umukozi baranyizera ntangira business mu bintu bya internet aho ngaho nakoranye nabo igihe kingana n'amezi umunani nubundi mbaba hafi bambwira kora gutya jya kutwishyurira muri MTN kuko nicyo kigo cyonyine cyari kiriho icyo gihe cyatangaga internet jya kutwishyurira muri MTN jya kureba ibibazo abakiriya bafite mbikuramo experience kuko ndahamya neza ko nari ndi mu muhamagaro w'Imana niho imbago zanjye zagombaga kwagukira mbigiramo ubumenyi bunini ariko buvuye muri experience nabikoraga mu byukuri atari byo nize mu ishuri ariko kuko ari umugambi w'Imana kuri njyewe nabikoze neza biranoga ikintu cyaje kuntangaza nuko naje guhinduka umukoresha abo bankoreshaga ni ikintu ni inkuru nini nabaganiriza igatwara umwanya munini ariko finally byaje kurangira mfite company yitwaga Global Roaming Network Services natangaga services za internet uburyo naje kubikora neza byaje gutuma nganira n'abandi bantu b'abanyamahanga babikora ku rwego runini baranyizera bampa imiyoboro migari ya internet wa wundi wari umukoresha wanjye abari abahinduka umukiriya wanjye ngira n'abakiriya benshi nkuko wabivuze mu kiganiro ukora introduction imbago zaje kwaguka zimaze kwaguka yo business ndayikora imbeshaho subira kujya njya najya kwiga niga neza ubwo sinavuze ubusima bwo kwiga kuko umwanya w'ikiganiro ari ndatekereza ko atari mugari byatumye nsubira kwiga noneho njya nabyicarira ibyo ngibyo bya technology ndabikora ubushobozi bwose nagiye mbona muri iyo business ntabwo nigeze nibagirwa iby'umurimo w'Imana hari ibyo ntari bubashe kuvuga ABCD bitaza gusa no kwirata imirimo ariko ubushobozi bwose nagiye mbona nagiye nibuka cyane uburyo bwo gufasha umurimo w'Imana aho mvuka naho nabaga ndi gukorera akazi muri iyo minsi rwari urugendo nyine rugari wambajije tese wowe warabibonye ko
imbago ziraguka nukuri iyo ukora business kandi ufite indangagaciro za gikristo uri n'umukristo imbago zaguka ndetse ku muvuduko munini impamvu mvuga iryo jambo uyu munsi isi ya none ikeneye abagabo batatu ikeneye umuntu uri mw'Imana ntibigaragara gutya n'amaso ngo uyu muntu ari mw'Imana ahubwo afite ibimenyetso n'abanyakuri imvugo yabo irimo ukuri itera abaguzi cyangwa se abakiriya kwizera producti kwizera uko icyo bababwira na service batanga nyine bayitangana za ndangagaciro za gikristo nubwo dukunze kumva ijambo nyine abantu bakavuga ngo nta mu Kristo muri business ariko mu byukuri barahari cyane kandi barizewe icya kabiri mu bantu isi ikeneye isi ikeneye abantu banoza ibyo bakora dukunze kumva mu magambo y'abayobozi bacu aho batubwira ibintu byakagombye kuranga umucuruzi mwiza izo ndangagaciro rero nazisanze no muri Bibiliya kwakira umukiriya nayombi uziko bari abagore b'intwari bari abagabo b'intwari bakera Sara kugira ngo yitwe Sara ubundi bisobanura ngo useka ni ijambo ryavuye ku buryo yakiriye abamarayika iwe kwakira abantu njye ntangara muri business ninjiyemo cyane mihuse muri business kera abantu twari tuzi ko business kwikora nyina ari ubuseri ariko naje kugira ahantu hamwe nitabira amahugurwa numva bari kunyigisha guseka gusekera umukiriya smiling Sara bisobanura useka yasekeye abashyitsi ubwo ni ruzongera kwitwa Sarai uzitwa Sara cyangwa se useka ibyo bintu byose iyo ubikoze muri business yawe ukabinoza ukakira abakiriya n'urugwiro ukagira ibiciro byiza ugapromoting ibyo ukora n'ukuri imbago ziraguka abakiriya baba benshi kandi bakaza bisukiranya rero ndashe ku ntego nyine ku byanjye ngo nimbago zaguka kuvaho natangiriye kugeza kuri uyu munsi ntacyo nshinje imana ahigejeje ikora mbaye nyishimiye n'ukuri pe ikwiye gushimwa kuko nta wundi wabikoretse imana yonyine ya twihuse rero fiacre kuri business yawe no kuba uri umukristo ese ubifatanya gute kuko ari umuntu ushobora kumva akavuga ati uyu muntu ni umukristo biragoye kuba yakora business ese wowe ubikora gute mu kazi kawe ka buri munsi ntabwo bigoye ubukristo n'ubuzima yego iriya ndirimbo y'ijana n'umunani dukunze kuririmba mu ndirimbo z'agakiza ivuga ngo nge ndi umukristo nzahora ndiwe hari igitero avuga ngo nge ndi umukristo icyo ni ikintu mu yandi magambo burafatika ubundi busanzwe n'ubuzima ntabwo ubukristo ari uko turi kubivuga mu magambo n'ubuzima ubwo buzima rero tubuviva turi mu rusengero tubuviva cyangwa se tububamo turi mu kazi tububamo turi mu rugendo rero no muri business ndi umukristo no mu rugo mu muryango ndi umukristo naje kugusura ndi umukristo ntabwo ari ikintu kitabangikanywa n'ikindi no iryo jambo abantu baryumve neza hariho umuntu nigeze numva ari kwigisha nabi aravuga yarafite topic ivuga ngo kuba umusirikare w'iby'ubuzima yarigishe ngo nta waba umusirikare w'iby'ubuzima ngo umusirikare wa Kristo ngo yongere yishyire mu by'ubuzima bikunde asa n'umuntu ushaka kuvuga ko niba uri umukristo ugura iyo ngiyo uri rusengero ni mu rusengero ni mu butayu ni muri korali no ndi muri business ndi umukristo rero ntabwo ubukristo bugirira ishyari ubundi buzima upfa kubikora neza kikaba ari ikintu gifatika nyine no muri business akavuga siko umuntu ari umukristo yagiye kwishyura arenzaho urayamusubije siko umuntu ari umukristo ibiciro byawe yes ntabwo rero bigoye ntabwo muri business zanjye nkora
kubifatanya biroroshye cyane urabibona turategura ama events manini kandi meza mwarayabonye n'ubu tukiyakora ariko kandi turana habakiriya ibyo bakeneye wenda turi buvuge ku miteri ya business ndi mu bungubu ariko birafatanywa kandi ukaguma kuba umukristo yego ikindi kibazo wenda ese fiacre muri business yawe wowe hari umuntu ushobora kuvuga ati nge nta hari abantu runaka ngomba gukoresha muri business yanye ese wowe ugomba gukoresha abantu bakijwe wenda kuba nawe uri umukristo muri business yawe wenda ukoresha abantu bakijwe gusa ese ubonye nk'umukozi uza kazi ugashoboye ariko adakijijwe ese ushobora kuba muha kazi icyo ni kibazo cyiza yego ariko igisubizo ni yego yego namuha kazi buriya ndabishyiramo blague nta gakiza mu metre ibaho twari twabona ngo turayibona igipimo ukoza ku muntu kugira ngo umenye agakiza ke n'urugero biturabibona uhoraho ni ugenzura imitima akamenya ngo muri Jackie Flower harimo ijambo ryanjye yari bikiyemo muri we ni naryo rituma adacumura imana ikavuga ngo nguye umukiranutsi wanjye imana ikavuga ngo nguye umukristo ngo ngiye intungane nguye umuntu nishimira rero mwise harimo buriya nkuko ninigeze mbivuga n'ubundi mwise harimo abantu nabo bari mu ngero zigeze muri eshatu hari abakristo babyawe n'ijambo bakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza wabo mu bugingo bafite indangagaciro za gikristo baviva gikristo uwo muntu kumubona mu kazi n'uwo kwifuza icyo ni kimwe icya kabiri hari abandi bitwa abangeso nziza ntabwo ari abazayoni ntabwo ari abashiro ntabwo ari aba Restoration Church uko navuga nyine kuriya tubivuga ntabwo ari abakatolike ahubwo bo ni bangeso nziza mu by'ubuzima busanzwe uwo nawe mu buryo bwa business arakenewe kuko uzarebe niyo twabasabye gutegura CV mu gihe cyo gutanga akazi hari point ibamo ngo kuba ari indakemwa mu mico no mu myifatire ntabwo nta hamwe twegizije ngo kuba ari umunyedini kuko tubona abanyedini bacumura tubona abanyedini bakora ibidakwiye tubona abanyedini babeshya tubona abanyedini bariganya iyo urufatiro atari rwo iyo urufatiro atari Kristo umunyedini asa n'undi rero niyo mpamvu nasubiza ngo ni yego umukozi mwiza ufite karite nyine nziza ushobora guprovidinga kandi ushoboye kwebwe turabafite nta nubwo abo nkoresha by the way mvuge ndashije ku ntego ntabwo abakozi banjye bose ari abazayoni sabashiro oya turi mu ngeri nyinshi zitandukanye gusa business yanjye yubakiye ku ndangagaciro za gikristo murakoze nawe waduha ishusho ya business ukora kuri ubu ngubu ukatubwira ese ibyo nkora ni ibingibi ibiciro ni ibingibi ese nibihe bintu buteganyirije abakiriya bawe umunsi ku wundi buri muntu umucuruzi abafite udushya kavuga ati igihe kinishi ngiki abakiriya banjye mbageneye agashya kanaka ese nibihe bintu bindi ni gute wakira abakiriya bawe ni gute mwakira abakiriya banyu babagana umunsi ku wundi muri business yawe ya murakoze ndanezerewe kuba muri iki kiganiro agura imbago zawe Shiro TV reka mbanze nse nuvuga amarangamutima yanjye kugira njye nakwinjira mu byo umbajije mu by'ukuri nk'abakristo dukeneye kubona abakristo mutugana muza kugura ibyo ducuruza dore ko ni twebwe tugurisha nyine muri izo ndangagaciro za gikristo no kuba hariho televiziyo no kuba hariho ikiganiro nk'iki ngiki gishobora kwicara kigatekereza ngo ese abakristo bakora bate bakora ibiki bari hehe turanezerewe cyane nk'uko muvuga ngo agura imbago namwe Imana izabagura muri iki kiganiro na Shiro TV murambaje rero imiterere cyangwa se mbabwire nyine iyo business twakomeje tuvuga naba nkora
mu byo navuze mbere navuze ko nkora ibintu bigendanye na internet service services zo gutanga internet muri kwa kwagura imbagoro si byo nkora gusa imana yaje kunyagura ishyiramo nakandi kantu abakurikiranye Shiro TV barareba imitegurire hano uyu munsi ibyo twaje kubamurikira mu yandi magambo uyu munsi ni murikagurisha cyane n'usanzwe ni murikagurisha urakunda aragura kandi aragura neza yego ariko ubu ngubu mfite indi business nubundi nayo yitwa Tent Maker Gas Solution ni business yavutse ku mugambi w'Imana reka mbivuge gutyo nakoze investissement nk'abandi nakoze analyse des projets nk'abandi ariko mbikora nyuma Imana yamaze kuntegurira icyo gukora umwaka ushize w'ibihumbi bibiri na cumi n'icyenda nari ndangije gutegura concert nini ya Healing Worship Team ndetse n'umuhanzi wari uvuye muri Amerika wita Gentil Misigaro concert zari zanagize success zari zabaye concert nziza cyane turimo nyine turi gukora evaluation haje kubamo ibintu nyine bitameze neza nkora impanuka yego twateguye amafunguro nyine turi abantu benshi wadutegura amafunguro za gukora ikosa yibagirwa kuzimya gaze mu gikoni aho yateguriraga amafunguro abashyitsi barataha nsigara aho ndi njyenyine noneho biza kubyara impanuka ntari bujye muri detaye z'uko byagenze ariko impanuka nini gaze irantwika ndashya mu maso mubiri wose ndashya bamwe bagiye babona amafoto wenda abandi bari buyabona hari ndatekereza ko abari ku buhanga bw'ibyuma bazagerageza kubyereka abantu atari ukubakura umutima ahubwo ari ukubereka nyine ibyabaye kuko n'ubuhamya bwanjye ni ingorane yaje gushibukamo icyiza nk'uko ngiye kubibaganiriza nkora impanuka njya mu bitaro mvurwamo igihe kitari gitoya ariko ndi mu bitaro ndibuka nari ndi kumwe n'abaririmbyi tubana hafi bo muri ministeri ya Kingdom ndetse n'abandi bo muri Healing nkiva mu kinya kuko bari baranteye ikinya rusange bita niwa ngari anesthesie generale nkiva mu kinya niho nabwiye abantu bavuga ntariko nubwo nahiye sinzi cyabiteye ndashaka kumenya ndashaka guhishurirwa neza ikimana yashakaga ko niga kuko numvaga ari ishuri sinsanzwe nteka sinsanzwe njya mu gikoni ariko ninje uhiye navandi no hari ikintu Imana yashakaga kumbwira iryo jambo narivuze iminsi itatu umuntu wese wansuraga ku bitaro by the way nawe waransuye n'abandi naramubwiraga ngo nkeneye kumenya icyo Imana ishaka kuganira nanjye nkavuga nti Imana isengesho ryanjye umbwira icyo ugendereye kuko si gusa naje rero gutangira kuryamye ntangira gusacinga kuri internet ni nziza nagakoresha Imana yaduhaye mu gihe cy'iki nkajya mbaza Google ariko Google ni gute umuntu yakwirinda inkongi n'impanuka bitewe na gaz mu ndimi nyine Google yumva ngo urabyumva Google ikajya impa ibisobanuro bitandukanye ariko ngahita ko nshaka ngo iki gisobanuro ninde wagisize kuri Google nkamushaka ngashaka Facebook ye ngashaka Instagram ye nkamwandikira ndi kuki umuntu wari questinze gutya wewe wamusubije gutya kubera iki akambwira ngo yego ariko mu bisubizo byinshi naje kubona nk'umugabo umwe w'umutaliyani atanga solution y'ibikoresho ko hari amapareye hari ibikoresho bishobora kurinda inkongi n'impanuka bikomotse kuri gaz nyuma y'iminsi itatu ni muri ubwo bushakashatsi bwanjye nyine nta muntu bizi ariko abari kumva ibyo ndi kuvuga bakayavuga ngo umuntu uvuye mu binya ngaravugishwa ntabwo afite ubwenge ngo mu muri Kongo ari kuvugishwa ariko mu by'ukuri ni Imana yari iri kuganira nanjye kugira ngo ninjire neza mu cyo yagambiriye kuri njyewe naganiriye uwo muntu w'Utaliyani mubwira ibyambayeho nawubwira igihe kimwe umukozi yateguye amafunguro amaze gutegura amafunguro yibagirwa kuzimya ku mashyiga gaz iratumuka yuzura hahandi yateguraga amafunguro njyewe ninjiramo ngiye
gucomeka kare akantu biraturika ndashya umubiri wose uragira tariko ndi kumva ndi kwibaza ni igiki cyagombye kuba cyabaye kitari gutuma nshya aranganirira arambwira ngo hari amapareye yabigenewe akora iyo mirimo yo guprotecting ati hari sensor nyine tubigirana ikiganiro amaze kubimbwira ntabwo nabiretse gutyo namaze indi minsi nk'itatu ndi mu bitaro iyo minsi ndi mu bitaro kajya nganira abantu nkababwira ntariko ndi kwiyumva mu ijwi ry'uko ngiye kuzana igisubizo kuri societe nkumva nkababwira nti nukuri birashoboka ko ari nge muntu wa nyuma ushobora kuba utwitswe na gaze bagaseka nyine bagatera ikiganiro urumva nawe abantu baba bari kumwe ba baziranye bari kumva ndi kuvuga ibintu bidahuye nibyo nari nsanzwemo basanzwe bazi business y'ibintu nkora ariko none ntangiye kubabwira ngo nta muntu uzongera gushya na gaze kandi ndi kubivuga umubiri wose ndapfutse bakanseka ariko ikimana yagambiriye kuri wowe byanze bikunze kigira inzira nyine kizanyuramo tumaze kuganira nawe yaranyumvise cyane arambwira tuzaze dukora ubushakashatsi maze koroherwa ndibuka ibyumweru bitatu mvuye mu bitaro nafashe indege ngi burayi mpura nawe anagira uruhare mu kumfasha kwivuza noneho kukuruhu nyine ntabwo rwari rwaravuwe neza aho ngaho baramvura ariko turi gukora n'ubushakashatsi kuri icyo kintu cyatuma iyo mpanuka ya gaze ihagarara rero twaje kubibyaza umusaruro tuvumburamo igikoresho gishobora kurwanya no gukumira inkongi no guturika bitewe na gaze sinavuga ngo twaravumbuye ahubwo twagize igitekerezo cyo kuvuga ngo ni igiki cyakora nawe no dutangira ubushakashatsi turi kumwe nawe dusanga biriya bihugu by'i Burayi bo uburyo basanzwe bakoresha gaze bunyuranye kure cyane n'uburyo twebwe tuyikoresha usanga nyine tuyikoresha mu by'ukuri mu buryo bw'amafuti twasuye rero ingo zigeze muri ebyiri eshatu tureba ni mukoresha gaze gute mwirinda impanuka gute tukabona tugasanga bafite ama protection tukajya mu rundi rugo mukoresha gaze gute mwirinda impanuka gute dusanga bakoresha protection tujya no mu bigo twasuye ibigo bigeze muri bibiri hari ikigo bita Aguma n'ikindi ntari kwibuka izina neza turababaza ati se ko muri aba provider ba services z'ibigendanye na gaze abakiriya banyu bari safe gute bari protected gute nabo nyine bakatubwira ngo ni kuba hariho imiyoboro myiza no kuba hagomba kuba hari ibikoresho byiza birambye bikomeye byizewe ariko ikingenzi hari ama device yagenewe gu protectinga no kurinda inkonje no guturika kwa gaze ubwo rero aho niho navuga Imana yanyinjije muri business nkuru uyu munsi ngira ngo abakurikiranye ikiganiro barahita kubamenya impamvu hano bimeze twateguye hari amashyiga hari gaze hari kuka cyangwa se cuisinier nkuko mubibona aha ngaha impamvu ibintu twabizanye hano niyo business uyu munsi ndi gukora niyo business Imana yanyijisemo ndi muri services zirwanya zikanakumira inkongi yo iterwa no guturika kwa gaze ndetse n'ibindi bikoresho byose bishamikiye kuri gaze ariko mu byukuri ni business yavutse mu ngorane nkuko nzikubwiye ni business yavuye muri experience ni business yavuye mu bushakashatsi bwavuye ku kibi cyambayeho ariko byari biri mu mugambi w'Imana ko icyo kibi kizaba igisubizo ku bandi niyo mpamvu nakubwiye iyi company dukoreramo ibigendanye n'ibi bya gaze yitwa Tent Maker Gas Solution ni igisubizo ku bigendanye na gaze niyo business turi gukora uyu munsi aka kabiri rero wambajije ngo twakira abatugana gutenge se nakahe gashya dufite ibyo mvuga kuri microphone ni ukuri abatugannye umubare munini cyane kandi dushimira barabibonye uje iwacu aza muri ya shusho y'umuco wacu nyarwanda bivuga ko umukiriya azari umwami umwami
nawe urumva aho umwami ageze yakirwa na yombi cyo ni kimwe yakirwa n'urugwiro cyo ni cya kabiri yubahwa ku rugero ruri hejuru uwo ari we wese uzabikora gutyo we n'abakiriya be bazisazanira urumva ngo tuzasazana ubikora gutyo uwakira umukiriya nk'uko umwami yakirwa asazana n'umukiriya we urwo rugwiro turarugira ari abakozi turabibahugurira customer ke yiwacu n'ubuzima ntabwo ari sisomo ahubwo n'ubuzima ntitwigishwa ngo sekere umukiriya ntitwigishwa ngo mwegere ntitwigishwa ku communication ku mukiriya n'ubuzima icya kabiri wambajije kuri price ibiciro ibiciro byacu katubivuge nyine abakurikiranye ikiganiro babimenye ibiciro byacu hari abakunze kuvuga ngo byaramanantuwe twese kuvuga ngo byaramanantuwe dufite igiciro gicuruza ku isoko iryo jambo uryumve cyane ni igiciro gicuruza ibi ntabwo ari product twikorera muri zine yacu ni product wasanga n'ahandi gaze ari companies nyinshi zizicuruza aya makuziniyeri hari ibigo byinshi n'abacuruzi benshi bayakura umugabo ni burayi cyangwa se muri Aziya mu buryo butandukanye ariko ibanga ryacu ducuruza ku giciro gitoya ahubwo tugacuruza n'abantu benshi niyo politike yacu no gucuruza makeya n'ukunguka makeya ahubwo abakiriya bakatugana ari benshi wenda nimugira amatsiko turi buyabamare ku byo dufite hano kuko ni ibintu biri n'ahandi ubyumva ukurikiranye Shiro TV atangira comparing atangira gereranye n'ibindi asanzwe azi ubwo n'uburyo warumbajije kubijyanye n'ibiciro wongeye urambaza ngo agashya mu bihe biri imbere ni utuye tundi dushya mu kiguri dufitiye abakiriya bacu from day one kuva dutangira iyi business turi abanyadushya duhorana udushya ndetse turashima hari benshi bajya babona ko turi abanyadushya dufite ibikombe bigeze kuri bitatu ku rwego rw'igihugu twahawe icyo bita best innovator kubera ya pare irinda inkongi ikanakumira guturika kwa gaze twayiherewe ibikombe bya best innovator nk'abakristo icya kabiri twagiye twitabira amamurikagurisha abaye mu gihugu cyacu atandukanye duhabwa ibindi bikombe bya best exhibit abantu bamuritse neza urumva rero hari ababona nyine byanze bikunze utwo dushya twacu ubu rero muri iyi minsi ho ntibisanzwe reka ari byo mvuga naho ibyahisaba abaguze bo barabizi ni inshuti zacu turacyahamagarana turaganira benshi baratubwira ngo ibintu mwadukoreye byaturinze impanuka ubu dusigaye turyama ntitukigira ubwoba bwo guturika kwa gaze turasinzira tukavuga ngo ni Imana yabikoze niyo yatunyuriyemo agashya rero ubu ngubu dufite kandi kadasanzwe ni promotion ahubwo wambajije umeze nk'aho uri umucuruzi wagira ngo wize ibintu bya business hari ibintu bita ngo product place na promotion promosiyo rero dufite ubu ngubu ntibisanzwe twebwe iwacu iyo uguze ubyanze bikunze ugira impano utahane ntabwo impano zacu ari za noheli ntabwo impano zacu ari za bonani ntabwo impano zacu ari za sevarante iwacu iryo banga rya promotion rihoraho umuntu wese ufite icyo aguriye iwacu tumupfunyikira impano impano yo muri ibi bihe turimo y'iki gihe ni ukuza ukagura amashyiga tukakongeza gaze ni gahunda twihaye ko nta muntu uzajya uvira iwacu aho uragura amashyiga ugasohokana impano tukakongeza impano none twarebye ngo umuntu uguze kiziniyeri niyihe mpano buriya mu by'ukuri yahabwa tumuha gaze tukakongeza gaze ubwo niko gashya kari iwacu hari n'izindi accessoires dushobora kukongeza iriya apareye twavugaga iprotecting irinda guturika kwa gaze tukongeza gaze gusuguzi wacu wese atana impano muze namwe tubahe ku mpano muri tent maker
n'impano gusa murakoze ni karibu rwose muri tent maker nkuko wababwira umva ibyo bababwiye nta handi wabisanga nta handi wabona aho ugura kwizinyeri ngo bakongeze gaze cyangwa baguhe impano n'ukuri mubasange mubagane kandi ndazi ko tuzakorana kenshi o ikindi wenda nakubaza kuri business kora umunsi kuwundi nta kuntu hatabonekamo imbogamizi ese ni nk'izi imbogamizi uhura nazo umunsi kuwundi muri business kora murakoze muri rusange gusa ndashima imana nokuje imbogamizi zanje tabwo ntabwo ari atari zo kwihanganirwa ni imbogamizi zihanganirwa mbona imana ibisanisha n'ijambo ryayo ruva ngo nta kizabagerageza kitari rusange yego buryo muzageragezwe nyine buzaba ari uburyo bwo kwihanganirwa imbogamizi usanga duhura nazo nyine wenda ubunatangira ku mbogamizi hari nyine y'ibihe turimo bidasanzwe nta mafaranga hari bivuge gutyo amafaranga hari n'imbogamizi nyine urabona umuntu akunze igikoresho urabona ubwiza bwacyo ariko mu by'ukuri ugasanga ubushobozi ni bukeya kandi mu by'ukuri ibyo umuntu agomba gukora biba ari byinshi ugomba guhemba abakozi amadepo kwishyura inzu dukoreramo ingendo n'ibindi byose ibyo biba ntibihagarara ngo nuko turi mu bihe bigoye ariko ugasanga nyine abaguzi ni bakeya ariko abatugana turabashima Imana irabaduha ntabwo ngiye kuvuga ko turi mu buryo bw'ibihombo ariko nyine hari imbogamizi yuko uburyo bw'ubukungu bw'igihugu cyacu bushobora kuba butifashe neza kuko abaguzi ni bakeya izindi mbogamizi usanga nyine ni za zindi ni uburyo bwa kompetanse ku isoko hamwe ukora ikintu nyine ugasanga undarakiganiye akiganye akizanye muri kopi ariko birihanganirwa nyine niko nakubwiye ntabwo ari imbogamizi zidasanzwe nk'umukristo rero turazi ko hari abantu bagendana nzayimana nzakugirira neza ariko ugasanga abantu bitinya ugasanga hari umuntu witinya akumva ko hari ibyo adashobora kuba yakora ese ni nk'ihe nama wagira abantu nk'umuntu ushobora kuba avuga ati hari icyo nakora ariko akumva afite ubwoba akumva ko ashobora kubijyamo akaba yabihomberamo uyu munsi wa none ni icyo wagira inama ku bantu badukurikiye ukaba wabagira inama kuri business ukuntu ashobora kuba yakora business atitinye akumva ko hari aho yamugeze bitewe nawe aho wavuye ku bw'ubuhamya bwawe murakoze icyo ni ikibazo ahubwo nsanganywe mu mutima wanjye njya numva ndushinga ishuri cyangwa se ndutanga amahugurwa wampa abakristo bose kampa bariya baririmbyi bakomeye kampa bariya abapastori kampa biriya byamamare kabigisha tent making iryo jambo ziko twariganiriye kabigisha tent making kugira icyo umuntu akora gisapotinga ministry ye yicayemo ngo ndavuga umuhamagaro wiwe gisapotinga umurimo w'Imana mu rusengero gisapotinga umuryango we gisapotinga ubuzima bwe muri rusange kuko iby'umwuka bigomba kuba bituye muri roho no mu mubiri muzima kandi na amafaranga ni byo dukora rero navuga ngo tinyuka mu Kristo tinyuka muntu uwo ari we wese ukurikiranye Shiro TV muri aka kanya birashoboka ingorane abantu benshi bajya bagira harabazi ko gucuruza nyine ngo ni impano abandi ngo gucuruza ngo urabiragwa ngo iwanyu ngo bakagombye kuba barigeze bacuruza bikaba ari ifite umuryango kuri famiye yanjye ari njye njyenyine wacuruje umucuruzi ubwo wenda abandi bizaba uruhererekane ariko abo umuryango wanjye bakora ibindi bitandukanye cyane baba mu maofisi baba barahinga bakorora bakazi sagura amasoko kwa kundi tubivuga ariko mu buryo bwa business ashobora kuba ari ngiyewe ahari winjiye muri uwo mwuga rero birashoboka ahubwo ikintu kiba gihangayikishije n'ukubishaka n'ukubyumva ko bikenewe ese iyo ugize bezwe ukananirwa kuzikemura
hari ubwo gutekereza igikoresho kibanze cyagufasha gukemura izo bezwe primaire ko cyakagombye kuva mu murimo cyakagombye kuva muri business kumva ama societe n'ibigo bikomeye wajye kumva ngo nibyo abantu batarabo mu rusengero nanze gukoresha iri aja mu byano badakijijwe oya ukumva nyine nibyo abantu batabarizwa mu rusengero runaka nibo bafite ibigo bikomeye nibo bafite business nini ese nuko business yabigendanye no kutaba umukristo yabihunga abakristo yanga abakristo oya ahubwo ni imyumvire tugira umukristo abayumva ngo bwa ari umukristo agashaka gutoranya ibyo yakora akumva yakora ibyo runaka akora akumva yakorera mu mavuta no mu muhamagaro wundi aragerageza nyine bikanga ariko reka ntangu rugero reka tuvuge ibintu bifatika niho biza kumvikana reba ukuntu uhagaze icyambere uberanywe n'uyu murimo uri gukora witangaza makuru sinzi uburyo wamenye iyi mpano bikore kinyamwuga ariko ngera ubikore nka business iyi nayo ni business mu buryo bwa gikristo haba imisozi itandukanye tugira itangaza makuru business nk'iyi navuze nyine y'ibi by'amashyiga ubuhanzi ni uburyo bwinshi cyane ibi nabyo bikore ariko bikubyarire n'amafaranga ushobora kumbaza ngo gute wenda tuzicara ngo ukore analyse y'i projet uburyo wajye uva kuri Shiro TV mu masaha ane warufitemo kajyara biye amasaha atatu ejo bundi MTN zabifite TV nacyo ugakubita kinyamwuga nyine urabyumva iyi nayo ni business kurikije uko nkubona nuko njya nkureba wakora fashion kuko urambara nkabona waberwa kandi abantu bakakubwira ngo wambaye neza uwo ngukubwira ngo nambaye neza mubwira uti mbikugezeho kurangira uko wabibona ubwo nari nshatse urugero rufatika rw'uburyo hari byinshi twakora twakora fashion twacuruza amaduka twagira amadepo twatangiza ama business y'ubuhinzi n'ubworozi twakujya mu nganda hari byinshi ejo nari ndi kuganira n'umuntu w'umukristo arambwira ati uzi business ngiye gukora ndanezerwa cyane umwana w'umuririmbyi asanzwe aririmba ariko umbwira ati ariko ko kuririmba bitari gutanga amafaranga tuza kandi kantu ngiye gukora ati nasanze insengero zose zo mu Rwanda nta rusengero na rumwe rudategura ururabo ku cyumweru ngiye guhinga indabo ngiye guhinga indabo ku buryo ndajya ngenda nkabwira ndi izi indabo zanjye ndi umukristo nzihinga ahanaha nimungurire indabo zo gutegura ni business n'ukuri abakristo badakora business kandi bishoboka nabita ko ari abanebwe hari abajya bashaka kubihuza nyine na yanza ngo igihe ntirikiragera ngo igihe nikigera ese kizana hari arabo gishobora kugera ntibamenye ko cyageze none se ntuzi ko Yohana yabatije Yesu yamara kumubatiza ariko yaba ari mu kindi kintu cy'igikuta cyitwa igihome cya gereza akamutumaho message amubaza ngo ese yaba ari wowe cyangwa ntegereze undi oru yaraje igihe cyarageze igihe niki banza wishyiremo ngo igihe niki nza rero y'Imana nkuko bayivuze nza y'Imana igendana n'urugero rwo kwizera n'urugero rw'agakiza muri wowe n'urugero rwo gukomeza gutekereza ibyagutse kuko ntabwo Imana izamanura depo y'amacupa ya gaze ntabwo Imana izazamura amakwiziniyeri ahubwo izampa gutekereza kwagutse nimpa gutekereza kwagutse ibyarinza bihinduke ndashima ndanyuzwe ya igihe ni iki rero abakristo nibakore kandi natwe turashoboye mu by'ukuri turabafite abakristo benshi b'ibyitegerezo bakora ibintu byiza kandi binoza amazina twayameshoninga ariko si bo mwanya urakoze Ofiacre ese niki wavuga kuri Shiro TV ije ifite gahunda yo kugira ngo imenyekanishe ibyo abakristo bakora umunsi ku wundi ese ni nk'iki wabwira ku badukurikiye icyo wavuga kuri Shiro TV ni byinshi muri bwa buryo bwa business
hari ibintu dukenera hari ibintu dukenera by'ingenzi yego icyambere muri business cyangwa se mu bucuruzi bwiza haba ijambo rikunda gukoreshwa kandi rivugarire mu muco kinyarwanda hari cyangwa se n'abantu banza barigira rivuga ngo umukobwa utarabonye umuranga yaheze iwabo ariko mu kinyarwanda bivuga ngo mu nzu ya nyina cyangwa icyo ari cyo cyose kitabonye umuranga nyine nticyabonye abaguzi ariko ndatunguwe kuba hari televiziyo impamagara ikambwira ngo ngwino twicari wawe muri business yawe turebe ibyo ukora tubibwira abandi cyo ni kimwe biranejeje kandi ntibisanzwe yego arama televiziyo menshi agira ibiganiro bya business ariko ukabona nyine bisaba ibindi akabada bamwe batagira none akarusho ni business ni televiziyo ya gikristo muri business y'umukristo cyo nakarusho icya kabiri navuga kuri Shiro TV uru rubuga rwo rw'ikiganiro aguka cyangwa se agura imbago zawe kuri Shiro TV ni ikiganiro kidasanzwe kuko nizo nzozi za gikristo ni isengesho n'ubu nagutse deja byonyine kuba wowe unkurikiranye namaze kwaguka kuko twe tuvuga ko umuntu umwe gusa winjiye kubona risanganywe n'imbago nyine n'imbago rero Shiro TV sinzi uko ururimi nabikoresha ariko turanezerewe cyane biradushimishije namwe imbago zanyu zizaguka nigeze kubivuga niba mutekereza kwagura imbago z'abandi kuko ndibuka mu byanditswe byera hari ijambo rivuga ngo nzaha umugisha uzakwifuriza umugisha just gusa kuba mudutekereza namubwe Imana irabatekereje Shiro TV mukomerezaho ejo mugire no kubandi reka mbonereho gusangiza abakurikiranye Shiro TV agatekerezo kagendanye n'icyo kibazo nubwo ndasa n'ugiye hirya gatoya y'ibyo turi kuganira ariko nubundi biri muri inzira ya Gikristo hari ubwoko bumwe bwa business ikorwa n'abakristo iri cyangwa siri gukorwa ku rwego rw'isi y'ibintu byitwa ngo YouTube views subscribe ugasanga nyine umuhanzi nka Israel Mbonyi Pasi ya Bizimana n'abandi parido kuba ari abo ngabo mvuze nuko nibo nawe uri umuhanzi Jackie ari negahunga yireba Gabi ni benshi abahanzi bacu bo muri gospel kandi babikora neza ujya kureba ugasanga subscribe abantu babakurikirana mu buzima bwa buri munsi ni 30,000 ubu ngo aba yabaye igitangaza abakora ibintu bidasanzwe ariko wajya kureba babandi bafite message itafite ubutumwa bwiza reka nkoresha iryo jambo kugira ngo hatagira umva ko mpfobeje ibyo bakora ugasanga message yiwe si ubutumwa bwiza si inkuru yo gukiza abantu ibajyana kuri Kristo ngo mu cyumweru kimwe ngo byarebwe na miliyoni kandi kuri kurebwa n'amafaranga ego abareba bakurikirana n'amafaranga byarebwe na miliyoni nge binci intege mbona ko abakristo ntabwo dufite umuco wo gushyigikirana akandi tukagenda ngo tukajya gukora like subscribe kuri biriya by'abandi none se urambwira ngo niba umuntu afite views miliyoni ni bande bazirebye na basanzwe b'inshuti ze ni za fan club bagenda bashyiraho oya buriya hagize umuntu uzakabikingura karango ni bande bareba Bruce Melody ni bande bareba Sunny ni bande bareba Gisupusupu ni bande bareba wasanga nyine n'abakristo nabo bakorayo subscribe ariko ni bande bareba Israel Mbonyi ni bande bareba Pasi ya Bizimana ni bande bareba Jack ni bande bareba Shiro TV ugasanga nyine kandi nyamara nibo bafite ijambo ryiza ryo gukiza Shiro TV yadutekereje muri ubu buryo n'ukuri turabashimiye kuba mwarashatse kureba ibyacu nanakangurira n'umuntu wari we wese gukurikirana ibyo dukora kuri Shiro TV agakura subscribe kugira ngo buri munsi
ajya areba ibyo abakristo bari gukora abo muri Shiro abo muri Zion abakatolike adventiste ndizera ko iki kiganiro kizaba Kigali muzakigeza hose turabanezererewe cyane Shiro TV oh tugeza ku musozo wenda nk'umuntu ubarizwa mu itsinda rya All Gospel Today niki wagenera nuwe butumwa wagenera kuri uyu munsi none abantu baba muri iryo tsinda mubana umunsi kuwundi niki wababwira iryo tsinda ryitwa All Gospel Today n'umuryango twarenze kuba itsinda ritoya gutyo ubitekereza n'umuryango ubutumwa dufite uyu munsi ni rya jambo tujya twumvana abandi bari n'abategarugori n'abandi ngo tinyuka urashoboye mu Kristo nawe tinyuka urashoboye impamvu ari ryo jambo nkoresheje mu butumwa nagenera abakurikiye televiziyo uyu munsi dukeneye kubona abakristo bifashije dukeneye kubona abakristo biteje imbere dukeneye kubona abakristo batanga akazi dukeneye kubona abakristo mu nzego zose z'ubuzima busanzwe dukeneye kubona abayobozi bo ku rwego ruhambaye rwo hejuru b'abakristo rero biva mu gutinyuka tukumva ko ibyo natwe turabishoboye ntabwo erega twahamagariwe ipendo nditwahamagariwe kubita ingoma nditwahamagariwe ubutayu n'amavi igihe kirageze nyine n'amavi twashyize hasi dusorome twicare dusorome imbuto Yesu yaravuze ngo abankurikiye cyangwa se abahaze ibyaba abagerageje igihe cyo kwigomwa kirahari kinshi murabiza amasengesho twagiye dusenga dusaba ibiduhagazemo none yaravuze ngo hano mu isi nzabakubira inshuro ijana dukeneye kubona ijana zawe cyane kubirwa ijana dukeneye kubona bishop runaka kubirwa ijana dukeneye kubona umuhanzi runaka kubirwa ijana dukeneye kubona umunyamakuru runaka izo nshuro ijana nyine ibyo akora bikubwa imana ibikuba inshuro ijana hano mu isi ntabwo ari mu ijuru gusa tugomba kuzasarurira hano mu isi niko Yesu yavuze ngo bakiri hano mu isi ibyabo nzabikuba inshuro ijana ngarika ikirenzeho mbagerekereho ubugingo buhoraho niyo message naha iryo tsinda All Gospel Today ndetse n'abandi muri rusange bakurikiranye Shiro TV nuko dukeneye turifuza kubona Imana idukubira inshuro ijana kandi tukabikora neza nka kuriya twabivuze ikigeretse tugahabwa n'ubugingo kuko nibyo twasezeranye Fiacre turimo kugana ku musozo ndumva wabwira abakurikiye Shiro TV uburyo bakubona uburyo babona ibicuruzwa byawe ya murakoze dukorera mu nyubako iba mu gakinjiro ko mu mugi yego ugasigaye kitwa gakinjiro gakiriro gakiriro ko mu mugi hari inyubako bitaga aho bitaga kwa Nyiragasazi niryo zina dizwi hamenyereweho kwa Nyiragasazi ni muri Feruje z'umuhanda ugana i Nyamirambo aho ngaho niho hari shop yacu dufite n'ahandi dukorera i Kanombe mu Kajagari umuhanda w'amabuye dufite n'ahandi Kicukiro umuhanda wo ku karere wo ku rukiko aho naho turahakorera hose hari ibyapa byanditseho Tent Maker Gas Solution ariko kandi mu minsi mike yiri imbere turaba tubarizwa no mu ntara buri ntara yose dufite icyifuzo cyo gushyiramo ishami ku buryo umuntu ukeneye icuruzwa byacu product zacu atagorwa no kuzibona buri ntara cyangwa se buri karere hari si bitewe nuko Imana izagura imbago zacu nk'uko ikiganiro kiri tuzahashyira ishami ku buryo kubona product zacu byoroha dore ko zirahendutse ni nziza ziraramba zirimo za ndanga gaciro nk'uko twazivuze rero dukeneye kuzigeza kuri benshi ariko kandi utabashije kuhagera dufite nimero ya telefone dufite ziriya mbuga nkoranyambaga telefone yacu ni 07788 495
mirongo ine n'icyenda amazero atatu gatanu. Instagram, Facebook, wandika Tent Maker Gas Solution uhita kubona ibicuruzwa byacu. Iyo nimero iba no kuri WhatsApp dore kisi yacu muvuduko no kuri WhatsApp ibonekayo. Nimutugane mwebwe, tubarinde turinde imitungo yanyu guturikanwa na gaze. Nimutugane tubaha amashyiga turanakopa. Turakopa, turaborohereza, turabizeye muri abakristo n'abandi abari bo bose. Nimutugane, Imana yagura imbago zacu inyuriye kuri mwebwe. Murakoze. Murumva ko Fiacre afite agashya aranakopa. Rero nabakangurira ko mwamugana aho yabarangiye hose, mukamubona kuri nimero de telefone yabahaye. Fiacre, turagira ngo tugushimire kuri uyu munsi wa none kubw'umwanya waduhaye. Turagushimiye cyane kandi twizeye ko n'ahandi tuzagukenera tuba turi kumwe. Nkanjye rero mwari muri kumwe Jackie Flower, nagira mbashimire kandi nkukangurira nkwibutsa gukanda subscribe, ukongera ukibuka gukanda akazogera kari ku ruhande, tukabana umunsi ku wundi. Imana ibahe umugisha. Murakoze.